Nk'uko mu bintu byinshi ujya gukorera kuri murandasi, akenshi usanga bari kugusaba kuba ufite nibura email. Email nta kundi twayibona, uyu munsi turakoresha Gmail kugira ngo turebe uburyo ki nawe ushobora kuba warema email yawe kugira ngo ube wayifashisha muri gahunda nyinshi ushobora kugirira kuri murandasi. Reka duhindure ururimi ho gato, dukoreshe Icyongereza. Tubibutsa yuko mushobora gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mubashe kuba mwakurikirana izindi video. Nta kindi ukora, uhita uza ahangaha handitse ati "Create account", ugategerezaho gato kugira ngo batuzanire form turi bwifashishe. Hanyuma okay, reka dukomeze duhindure ururimi mbere yuko dukomeza. Tubibutsa yuko ugomba kuba wateguye umubare w'ibanga cyangwa se amagambo y'ibanga agomba kugufasha kugira ngo ugire umutekano usesuye, hatagira uzakwinjirira cyangwa se wabitekereza agahita yinjira muri account yawe. Hanyuma amazina, urugero reka dufate nka Gross Byte, hanyuma irindi zina Rwanda, wenda nayo tuyite Gross, ubwo ni email turi kurema, Rwanda. Hanyuma ku ijambo ry'ibanga cyangwa se password, biba byiza iyo uvanze utumenyetso, inyuguti iri mu mukono, iri mu cyapa, utwitso, ukagenda uvangavanga kugira ngo bigore cyane umuntu ushobora kuzaza ashaka kukwinjirira muri account yawe ya email. Reka dufate nk'iyi ngiyi baduhitiyemo, cyane ko ushatse wanayihindura mu gihe utanyuzwe nayo. Ukanda hano kuri copy, hanyuma right click, paste, yagezemo. N'aha ngaha ukayisubiramo. Ushobora kureba nimba koko zisa, murabona ko zisa. Hanyuma ukongera ugakanda next, ugategereza umwanya kugira ngo babashe kubishira kuri server yabo. Ugategereza akanya. Iyo hajemo iki kibazo, bigaragara yuko iri zina nagerageje gukoresha hari undi warikoresheje. Reka noneho duse nkaho tubihina, Rwanda izihinnye. Tegereza umwanya muto, murabona ko byakunze. Noneho ahangaha ushobora gushiraho nimero yawe ya telefone kugira ngo babashe kukoherezaho umubare w'ibanga cyangwa se code ugomba kwifashisha kugira ngo konte yawe ibe yakwemezwa. Ako kanya bahita bohereza message ngufi cyane cyangwa se SMS kuri telefone, hanyuma ukareba umubare banga uriho cyangwa se code, ikaba yagufasha kuba wayiyuzuzamo. Wotegereza nibura mu gihe kitarenze iminota 5 bitewe na connection uri gukoresha, umuvuduko ifite, ariko ntago byarenga iyo minota. Hanyuma baroherezaho iyo mibare, iraza kuba ari 6, ubwo nyishizemo. Hanyuma mbyemeze. Gutegereza akanya gato. Ni kimwe n'uko nanone aho udafite mudasobwa ushobora gukoresha telefone igendanwa iri mu bwoko bwa smartphone. Ibi byose nabyo ubigeraho nta kibazo na kimwe uhuye nacyo. Hanyuma ahangaha ushobora gushiramo email. Ushobora kuzifashisha mu gihe bibaye ngombwa, mu gihe iya mbere ihuye n'ikibazo cyangwa se wabashije kuba wibagiwe umubare w'ibanga. Nta handi bazanyuza iyo aderesi, kuko iya mbere ntabwo uzaba ukiyifiteho uburenganzira. Bazifashisha iya kabiri kugira ngo babashe kuba bagufasha. Ahangaha ni amatariki y'amavuko, urugero ku wavutse ku ya 1 z'ukwa mbere mu 1180. Hanyuma ahangaha ni uguhitamo sexe yawe, urugero reka duhitemo yuko ari umugabo, hanyuma dukomeze. Ni ugutegereza akanya. Hanyuma ibi byose ugomba kubisoma kugira ngo umenye ibyo uri gukoresha ibyo ari byo. Ahangaha baba bavuga ati nibura ushobora gukoresha video cyangwa se message n'ibindi, ariko twebwe reka nibura dukomeze, ariko wenda gusaba yuko ugomba kubisoma kugira ngo ubashe kumenya ibyo uri kwemeza. Hanyuma naha hakaza amabwiriza agenga abantu bakoresha urubuga rwa Gmail, ku buryo uramutse urengereye bafite uburenganzira bwo guhita bahagarika email yawe igitaranganya, utaragira n'ibindi ubikoresha, kuko uba wamaze kurenga ku mabwiriza baguhaye, kandi nawe ukabyemeza nk'uko ubu nanjye mbyemeje yuko nzabyubahiriza. Ariko nawe uzabisome, bizaba byiza cyane kurushaho. Hanyuma dutegereze intambwe isigaye. Urabona ko birakunze, reka dutegereze turebe ibyo bari butubwire. Tubasaba gukomeza gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo izindi video nazo uzazibone, wibuka no gukora ku nzogera mu gihe umaze gukanda subscribe, kugira ngo bajye babigufashamo babikohereze no kuri email yawe yuko hari video nshyashya twagushiriye kuri channel yacu. Hanyuma unakora share, ari nako unakanda like. Uramutse ufite ikindi kibazo wenda ahantu utasobanukiwe neza, ushobora kujya muri comment hasi, hanyuma ukashiramo ikibazo cyawe, hanyuma twese tugafatanya mu kugusubiza. Ngaho nguko murabona yuko byabaye, bari kuduha ikaze kuri Gmail. Hanyuma ubu ngubu ushatse watanga email yawe bakagufasha, hanyuma bakaba bayikwandikiraho, ukaba wabasha gusoma ubutumwa baba bakoherereje, cyangwa se amavideo, amafoto, dokima iyo ari yo yose bashobora kuyinyuza kuri email yawe. Na email yawe ushobora kuyikoresha mu gihe cyose bari kugusaba adresse y'ikoranabuhanga. Ngaho nguko rero, mwakoze kudukurikirana, turabasaba gukora subscribe kuri channel yacu, mukomeze mugire ibihe byiza, murakoze.